ariko numvise ngo bari bari kwa muganga ibyo ni ibinyoma bya Plaisir wa Zaburisha na Boaz n'umugore we Belize bose ariko Boaz yarafunze yewe na namusanze kuri libu ndi kumwe na Gasaro Sandrine n'umukameramani we ndetse na Ezekiel uriya wakiranuka TV twamusanze kuri libu inyamirambo bene abo ngabo turababona uzabona buri indege bagiye gusura muri Kenya bagiye muri Kenya bagiye mu mahanga ya kure bagiye mu bihugu by'abazungu bategewe indege n'abagabo batari abagabo babo icyo nari mfungiye bitari ngombwa kubera iperereza bakoze ndashimira libu ndashimira parike yesereka ngusize kandi mwifuriza ibihe byiza kuri Kenya ibigano bya Dynamic Show nizere ko umeze neza cyane ndetse ni Cast TV nizere ko aho muri hajya hatandukanye mumeze neza cyane mbifurije ibihe byiza nakiriye Riderman aka Pastor Claude Riderman harya aririmba ngo iki aririmba hip hop aririmba hip hop uri kumbona se cyane bikomeye ariko wambaye neza narebye sanga net z'umukara ishati y'umukara isaha y'umukara mikoro akanuza ka mikoro n'umukara nsanga gahunda ni tekinike akose ko kanuka tekinike ari utuntu tubiri ngo tekinike impigi ureme yewe nkunda Yesu kuko ari we wancuguye amaraso y'igiciro kishi ye ako pastor twakoranye bumva utishimye oya nabandi barishimye nyine nabandi babishye ariko je wowe wishimye usiyo nakoranye na ubituro uratura oya nta gutura urandemera ituro se ubonde niki ituro ni mu rusengero hari ituro rya gihano zisimba naguhanuriye ngo uramituro cya kabiri ituro rya mutima ukunze ituro ryishimwe nuvuga ngo hari ikintu Imana yagukoreye ukanza n'ituro ryishimwe naryakira rero ntabwo nagusengeye ngo Imana ikore igitangaza kugira ngo Imana igire ikigukorera ngusengera buri munsi muri rusange we rero iyo uje uhumereza icyo bita fanta ariko se reka nkubaze reka twiganire njye nari niteze ko uri mu bantu bagomba gutanga kandidatire bakiyamamaza byibura nko mu badepite eminyawe rero jyewe nk'umunyarwanda ufite gutanga igitekerezo cyanjye ndasaba inteko ishinga amategeko na komisiyo y'amatora ubutaha ibintu bijyanye no kudaha agaciro urwego ruri presidence ya repubulika rwose abashinzwe kureba amatora no abashinzwe gushyiraho ayo mategeko bakwiye kuzagira uko babigenza kuko ntabwo byumvikana umuntu gutega moto ngo ajye gutanga kandidatire yo kuba perezida wa repubulika ibyo ntabwo komisiyo y'amatora isigaye ikinirwamo za komedi wabyumvise neza birababaje kumva umuntu ngo yateze moto ngo ajye gutanga kandidatire yo kuyobora abanyarwanda wowe ubwawe ufite inzara umunyenzara urajya kumara inzara abanyarwanda kandi nawe inzara ikwishe tuye tubwizanye ukuri ubwawe ufite inzara yo mu magufa yego nuri bubashe gutega taxi vati baza wumve noye na moto yarakuraniye kugura urumva ntufite sina moto yabyibuza ngo ufite perime utwaye moto yawe uvuge tugende umumotari ndagiye uko biri kose ibitekerezo byanjye nzabitane moto ni yanjye uti nayo gutega nayaruze nurangiza ngo ugiye gutanga kandidatire muri komisiyo y'igihugu y'amatora rura ni urwego rwubashywe urumva oya nabo ugiye kuyobora ko barubashywe umwanya wa perezida ni umwanya utagira umuntu n'umwe uwo ari we wese witirirwa mu gihugu ni umwanya ukomeye mbega umva umwanya wo kuba perezida kariya kajagari rwose ubutabazaga kureho abadepite utanga kandidatire abadepite bo umudepite buriya ni intumwa ya rwanda ako wabonye na wa wundi waje akabura itike imusubizayo nyine urumva ni ikibazo ntabwo bene bariya ni babandi barya za ruswa urumva ni babandi barya za ruswa ugasanga ruswa ihawe intebe mu gihugu ni impigi kuko saba hiti wabyumvise ugasanga ruswa ihawe intebe mu gihugu ibyo bintu mana yanjye we ibyo bintu we bira bintu birarya byarandiye biranambabaza kandidatire ya perezidansi ya repubulika agomba kuba ari umuntu ufite CV amashuri yize urumva uwo ni umwanya bagomba kuzashyiraho gahunda neza kuba afite CV y'amashuri yize
kuba ari umunyarwanda ibyo barabyubahiriza, kuba nta ndwara arwaye ibyo barabyubahiriza, kuba agaragaza umutungo atunze no kugaragaza akazi yaba yarakoze kamuhuza n'imbaga nyinshi ku buryo yaba yarakemuye ibibazo by'abaturage. Urumva buriya meya buriya wabaye meya wa karere uturere tw'iki gihe, uwo muntu azi ibibazo by'abaturage. Umusirikare azi ibibazo by'abaturage, mu ngazi zazi nizo hejuru, ba jenerali, ba koroneli, ba majoro, abaki guhera aho ngaho ukazamura, hanyuma abo babazi ibibazo by'abaturage, abo bapolisi baba barasezerewe b'abakomiseri n'abaki bose, abo bazi ibibazo by'abaturage. Hanyuma ikindi, agomba kuba afite seve yakasa mutwe, kuba nawe yihagije mu biribwa, kuba yihagije mu biribwa agasagura akagira abasagurira, kuba yihagije muri transport akaba afite n'abayisagurira, uwo ngo byibuza afite ijambo yabwira abanyarwanda. None se wowe icyambere ntiwoga, icyambere hari uwo nabonye ngushaka no kugarura ingoma ya cyami yo ku Kamonyi, nashakishije seveye kugira ngo njye mbe namutekinika mbe namukoresha ikiganiro ngeze abaturage, naragiye ngeze no ku Kamonyi ndi kumwe n'undi munyamakuru ntabwo muvuze. Urumva turagira tugira tubaza umuntu aratubwira ati wabo ni Kayenzi, ati ni mu murenge niba ari Nyarubaka, kwize harya batubwiye umurenge wa Nyarubaka. Nta kibazo, none se ko twari tugiye mu kazi twebwe, urumva baratubwira bati nta nubwo haba, ahubwo aturiya nibyenda gusetsa, ati yashatse kwisekereza abanyamakuru n'abanyarwanda muri rusange. None se aha tukibaza nyakubahwa madamu komisiyo, perezidante wa komisiyo y'amatora, nibyenda gusetsa kuteze koko boko urega, baza wumve Claude Bretagara, baza wumve kwanza uzubuye uzatora, baza wumve no munama njyanama, y'akagari cyangwa y'umurenge ntabwo apfa gutora uwo ari we wese. Urumva hari icyo bashingiraho iyo batanga akazi ku myanya y'abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge, hari icyo bashingiraho, hari icyo babasaba. Iyo batanga imyanya muri za minisiteri mu bigo bya leta byigenga, hari kondisiyo bubahiriza, nonese kondisiyo z'impapuro z'ibyangombwa izo ngizo bamwe barabizanye turanabibona. Ariko tukibaza ngo umuntu ageze kuri komisiyo y'amatora ateze moto, ahageze na moto ngo arashaka gutanga kandidatire Paul Kagame, urumva umugaba w'ingabo z'ikirenga, z'u Rwanda atanze kandidatire, akaba na perezida wa repubulika ukiyobora iki gihe atanze kandidatire, hanyuma undi muntu aturutse iyo ngiyo aje na moto ngo aje gutanga kandidatire, nibwo bushobozi bwe? Oya, ntabwo aribwo bushobozi. Reka nguze ukuri, uzi ko buriya hari abantu witegereza ukareba, uzi ko bose mubona bonye buriya, njye nkubwira abakandida buriya mbona byibuze aho navuga ngo aba ni abakandida uko byaba biri kose. Perezida turamwihora ko n'ubundi asanzwe ari umukandida tumwemera, oya cyangwa reka duhere ku mwanya wa mbere Paul Kagame nk'umukandida, akaba ni nyakubahwa perezida wa repubulika, uriya nta n'umwe rwose usibye niyo yavuga ati n'abandi 189 mubareke baze biyamamaze, uriya nta wamuhiga mbo, uwo ni umukandida wa mbere. Kabiri Frank Habineza, gatatu uriya witwa Professeur Imbanda, abandi bose muretse. Hari umwana uriya muhungu uriya musore w'umwarimu ku Gisenyi, umuyobozi w'ishuri nawe ari seri uwe umwarimu ku Gisenyi atari wa mugabo wundi, wa musore harimo umusore witwa Thomas uriya wari w'umuhanzi w'ishati y'umweru, w'ishati ijya kuba nk'iya gisirikare, uriya mwana w'umuhungu nawe ari seri, yageze kuri komisiyo ate erega jyewe umuntu wese wateze muto nawe ntabwo yateze muto, yaje mu modoka neza baramuparika hariya, ubona ko ari na simati, ibyo bamaze aravuga ati ngiye no kuba nje kwiyamamaza n'uwantoje kuba uwo ndiwe arimo, ni intsinzi kuri njye. None se arashaka gukuramo uwo wamutoje? Oya, si ukumukuramo ariko bite, ahubwo hari umuntu uba uri siriyasi ukabibona, niyo asaba perezida ariko byibura uwo muntu ubone ukabona ari na simati. Oya, none se kuki Mbanda umwemeye? Mbanda yabaye profeseri, yabaye yigishije imyaka 23 hehe muri kaminuza, urabyumva muri kaminuza segonderi na za kaminuza yigishije, nuwo rero nawe nuko mbo. Kabiri Mbanda yabaye umudepite,
urabyumva burambanda baye mu depute bikomeye binakaze cyane urumva umuntu rero wagize mu mwanya wo gutora amategeko y'abanyarwanda y'igihugu mu itegeko nshinga uwo nguwo afite icyo yabwira abanyarwanda wicaye mu nteko ishinga amategeko afite icyo yabwira abanyarwanda Frank Habineza yabaye umunyamakuru yigeze ku munyamakuru muri New Times urumva azi ibibazo by'abaturage bimwe na bimwe aho yajyaga ajya mu mazo nk'ibyo ikindi Frank Habineza amaze imyaka ingahe ari umudepite ashoje manda ari umudepite azi ibibazo abaturage bahura nabyo rimwe na rimwe hari byo yabasha kumenya rero urumva nguwo atanze kandidatire ku mwanya wa presidency ntacyo byaba bitwaye uko biri kose nibe nawe ariko se ukajya kureba ukiba umuntu akazana moto no kuri komisiyo y'amatora ngo nje kwiyamamaza ku mwanya wa perezida ibyo bintu urumva bihura koko Diane Rwigara ngo arashaka kuba perezida w'umusore w'ingaragu abaho urumva iyo bavuga ngo perezida wa first lady okay mugira umugore wa kabiri rero oya ntabwo byakunda nabwo yaba yishihamye yabazanye itegeko ryo guharika mu Rwanda ngende kwibaza kuki utiyamamaje nko kuba umudepite koko jyewe rega hari igihe jyewe zina ryagiye muri iriya komisiyo ririmo hari igihe ryigeze kuba ririmo ndi ku rutonde rw'umutwe wa politiki ndagapfusha rukara njye narindiyo urumva rero icyo nakubwira ni nyawe jyewe ibyo ntemeye kuba komisiyo y'amatora ubutaha mu yindi manda bazasuzume barebe bashyireho n'andi mahame andi mabwiriza ushaka kuba kandida ku mwanya wa perezida wa repubulika nicyo agomba kuba yujuje ariko nanone hari akantu kavuga ngo icyemezo cy'umutungo cyo kuba yaramuritse umutungo ushobora gusanga buriya nako karimo gashobora kukuramo abantu ku mwanya w'umukuru w'igihugu ariko babibirimo barabimurika urumva bamurika imitungo bafite urumva ako zereka ngo ariko buriya ushobora gusanga birimo nabyo babitekereza ako wajya kwiyamamariza kuba perezida ukodesha ntibishoboka wenda depite wowe birashoboka kuko wenda na benshi bagiye kuba abadepite banakodesha ari niyo mpamvu wenda oya hari n'abagikodesha baba barimo barubaka wanjye nakwirukana uri depite urumva none se koroka nkubwiye ato niba yabagira ubava ari umwarimu w'irubavu agatorwa birubavu ndetse ku buryo wamara imyaka irindwi yose ucyubaka hari amadeni deni ubu nta bantu baba bafite reka ziriya modoka ariko umenye ko ari amadeni oya ariko leta amafaranga ibakata ntabwo ari amafaranga menshi hari amafaranga leta ibaha ibateramo inkunga hari n'ayo bakatwa ku mushahara ubu ku buryo wamara imyaka irindwi uri depite ucyubaka byari byose miliyoni ebyiri banke begera banke bagafata ideni kubaka ideni ry'imodoka bagendamo urumva ibyo byose amashuri y'abana ibiki reka buriya emi utuntu tugenda dufata abantu ntitwishe ariko njyewe icyo nisabiye abari bubona iki kiganiro rwose abadepite komisiyo y'amatora ubutaha bazajya babwiza abantu ukuri abantu binjire babizi kuba agomba kuba yishoboye aho kugira ngo umuntu ajye kwiparapara yihigahigemo ngo ajye gushaka ibyangombwa yangiza udufaranga twe yifitiye ngo ajye gushaka nk'ibyangombwa byo kumukandida perezida kandi bitazakunda bajye bababwiza ukuri agomba kuba muri ku mutungo utari munsi ya miliyoni zinizi aho bigomba ahagomba kuba ikindi agomba kuba afite ubushobozi none se urajya kwiyamamaza ku mwanya wa perezida wa repubulika abakuri inyuma korodinateri wawe uzakwamamaza abambari bawe mu turere mu ntara bazajya bagenda niba wowe ugendesha ibirenge ugitegatega ugatega moto abambari bawe abakwamamaza bazagenda n'iki wabyumvise ni kirazira ko uha umukozi akazi ntumuhe n'ubushobozi bumugeza ku kazi swati uve mu mushahara wiwe cyangwa se mu kimwe biba ari ibintu biteganywa n'ikigo cy'uko umukozi agomba kugera ku kazi ahagejejwe n'umukoresha wowe urajya kwiyamamariza umwanya wa perezida wa repubulika icya mbere ntufite ikigendesho ntufite uko ubasha kuzenguruka uturere ntufite uburyo uzatwaramo abo bantu harabona ngo nyine bigenda gusetsa agiye kuri komisiyo y'amatora bagiye gutanga kandidatire na barafinda baramubonye nanone ahubwo se barafinda icyangombwa yagikuye cy'uko ari muzima yagikuye kwa muganga
twikomereze ari yaravuze ngo yari politike ni hatari ni hatari paste Diane Rwigara eh ntiyayoboye misibo ntiyayoboye umudugudu ntiyabaye igitifu akagari ako ayoboye inzu ye inzu se inzu sagira urugo none se sagi none saba mu gihuru abiwabo ariko narabasha ku kubishyira ku murongo kandi nawe ariyo hari bidashoboka shuti yange reka kubwire bibidashobokera abana babantu imbere ntabwo nyigufashije kwiririmba imbere yawe birashoboka biterwa n'ibyo ari byo biterwa n'ibyo ari byo habira ntabwo byakunda nago byakunda Pastor njewe nekereza ko burya buri muntu burakomeseye igihugu y'amatora era nabitekereza ariko nanone cishikariza buri muntu wese ngenda byisabiye ntibakongere kudusebereza umwanya umukuru w'igihugu fata telefone yawe wowe yifate nkubwire ibyo ukora fata telefone yanjye kanda akanyenyeri kanda akanyenyeri gutese wowe kanda akanyenyeri wagakanze shiraho 169 buretse akanyenyeri ijana na mirongo itandatu n'icyenda ijana na mirongo itandatu n'icyenda wabikanze shyiraho urwego aha kanongere ntangire none se ijana na mirongo itandatu n'icyenda shyiraho urwego urwego ukande yes none se ibingibi se ko ibi ntabwo bindeba gena birangije oya nyine bakubwiye ngo iki kwiyimura no kwimuka no kugira gute nyine cyaga kukubwira ndagira ngo tubwira uzatorera n'umuntu wari we wese ndagira ngo aka kantu tugakore nka ka exercise kuburyo n'umuntu dukurikiye uri hano utaramenya uburyo azabigenza no kwireba uri kubyumva amenye uko azabigenza fata telefone yawe hitamo utora umukorera bushake subira inyuma kanda utora utora mbakubwiye ngo ushyire iki indangamuntu yawe urayize mu mutwe ariko minyawe noneho yishyiremo indangamuntu yawe ibi ndabizi aha bagira batya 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 bagira batya batya izukuri natinze kwishyiramo kubwiza ukuri natinze aya bishobora gukunda na natinze bisebya connection problem connection problem ubonye uzatorera he nacyaho uzatorera urahaze ngiye aho nzatorera rero zatorera aho bita kuri ecole primaire ya Kayenzi muri bugese rero niho hirya n'ugufata kuri telefone yawe ukabikandamo gutyo gusa bagahita bakubwira shyiramo indangamuntu bigenze gutya na gutyo ugahita umenya ngo nzatorera aha nimba ari kuzatorera za Musanze ugahita wiyimura cyangwa kugumayo na iyo utiyimuye ubwo icyo gihe niho uzatorera iyo utiyimuye ngo babibone yego ugomba kwiyimura ukavuga ngo ngiye nzatorera ako kantu nagira ngo nkashyiremo banyarwanda akazi ni mwisuzume nimba muri kuri liste y'itora mutazateza ibibazo ku munsi w'itora muteza ibibazo abakorera bushake bayoboye amatora yego gahunda ya komisiyo y'amatora irakataje baraboroheje niba waravuye Rusizi ukaza Bugesera cyangwa ukaba uri i Kigali aho kugira ngo bizakugore ujya gutora Rusizi utanga 2020 ugenda uzenguruka n'amamoto n'imodoka iyi muri hakiri kare uvuga ati 15 z'ukwa karindwi nzaba ndi muri Kigali iyi muri hakiri kare ko numva ibyo bigishoboka yes ngayo nguko nicyo nagira ngo mbabwire ubwo rwose kandi ni mu bikore vuba kugira ngo ntore umukandida unkwiye na utore umukandida ugukwiye yamaze kumutora no mu mutima kugira ngo twiyubakire igihugu imana ikomeze kubaha umugisha reka twinjire mu mihanda ya Kigali ejo bundi ugeze ariko siwahera kuri uyu mugore ndagira ngo nkubaze kano kantu ibintu by'abakozi b'Imana bo muri iyi minsi rero na byo izuba rirarenze yo umva yo umva Shangi saka ngalang sekali jom ngan. Eh?
njewe narataka ngasanga umukozi aryamye mu buriri bwanje gutye ibi bintu binyura kuri live byumvikane n'undi barabizi ntacyo ntavuze nkasanga araryamye ngategereza akazuka nkinjira ngasanga bosi yamba gusa ku musozi nibi nibiki inkore yaya masaha mvuye mu rusengero atariko se uretse urusaku umuntu mugize umuntu nimba musabye akampa akaba atangoye ibyo bituma ubusimba ego mana najye nkashaka icyatuma mbyimba sinyibona mwiyubaka ry'iyo nyumba aya umuntu sinabonye mu kabari mama mushumba nta n'igihumbi muhaye umuntu ntangoye pe ibyo bituma ujya gutumba ejo ufite itaramo ry'abagore ejo numva ngo ufite kujya igitaramo ngo ejo kuzagira kwamagana ibihugu byose urabifite ibyo nibituma urakara ejo uzabwiriza iki nk'isaka asanga nta kintu ugomba kuvuga ibaze umuntu agusubiza atyo ukikaba akabamarira ukayashaka ntuyabone wareba koko ukabona nta karengane kaba umuntu nimba musabye akamata uyu muntu uramuzi icyo naryumvise ninde yitwa mama Vanessa aba bakozi b'Imana tugiye kujya tubashidikanyaho paste kubera yuko ibintu byabereye mu rugo iwawe mu rugo rwawe ubu wagendukane ku mugore wawe ngo byagendaga gutya na gutya na gutya na gutya kire kuri umusazi none se babiterwa ni urwayo mu mutwe ni ukora ibyo bintu nese biterwa ni biterwa nyine n'ubwiyemezi no kubeshya gutanga ubuhamya bupfuye bwo kubeshya kugira ngo bemerwe muri za social media no mu nsengero barimo no mu nsengero barimo niba mwumva bati niba mwumva handi bati eh wa mudamu ufite ubuhamya kandi ari ubuhamya bufutana bwo guharabika urugo ibitarabayeho uwo mudamu yitwa mama Vanessa ndamuzi yari umwa ADPR ariko uyu munsi none ntabwo akirimo baramuciye yari atuye bashakaniye nyirengo mu Gatenga n'umugabo we umugabo yari umucuranzi wa korali hanyuma nyuma yaho barahimuka bajya gutura Musanze batuye Musanze bari bafite abana batandatu ziti nyuma yaho aba wa mugore nyine ukunda kujya kubwiriza ujya mu Burundi ujya mu ntara zitandukanye mu Rwanda muri covid agera naho yambuka ajya covid itaratangira mbere ya covid ho gato covid yabaye yari ari hanze ari nabwo yakoze amabara aragenda agenda asize umwana w'uruhinja w'amezi atandatu yerekeza kubwiriza Mozambique South Africa muri South Africa ni naho yanamenyaniye n'umugabo we ndabyibuka ndoba byibuka uwundi mugabo wa kabiri nyuma yaho rero ubukwe bwabereye Mozambique izo ni inkuru numva twabayemo twavuze igihe kirekire abwira umugabo ko atazagaruka ngo hari umuministiri urimo uramuhiga ngo kubera mpamvu ngo ibyo bimwemeza ko atazagaruka mu Rwanda ngo kubera ko ari umuministiri urimo uramuhiga ngo amwice se ariko ibyo byari bishingiye ku binyoma byari bishingiye ku binyoma abeshya umugabo we aramubeshyera ntibuka ko yataye abana ntibuka ko yataye umwana ufite amezi atandatu birangiye rero aza gukora imbinu akora ubukwe n'umugabo wari ufite umudamu muri Malawi umugabo yari afite umudamu muri Malawi ariko batarasezeranye uyu mudamu amakuru ufite ngo yanagiye no hanze ubari hanze uyu nguyu Vanessa oya uyu umugabo washakanye na mama Vanessa nawe yari umunyarwanda yari afite umudamu babana batarasezeranye muri Malawi nawe yari umunyarwanda rirongwe muri Malawi yari umunyarwanda umugore yari umunyarwanda n'umugabo yari umunyarwanda hanyuma rero uyu mugabo ngo yari afite abana babiri n'uwo mudamu muri Malawi yakoraga akazi ka Uber ka taxi vatire muri South Africa nyuma rero nibwo bacumikanye bacamatana na mama Vanessa
bamaze gukubitana binjira mu rukundo mu gushakana ibintu nk'ibyo abavanisa nibuka ko yasize abana mu Rwanda harimo umwana w'amezi atandatu yasize ibintu nk'ibyo rero urumva ndamuzi abantu ba Mozambique bari namuzi cyane uraza kubona ba Mozambique benshi banaguhamagara bakubwira ibya mama Vanessa byinshi bitandukanye aba South Africa bari oya baraje ngira ngo baba muri side za Kanombe ibintu nk'ibyo naherukaga ba muri side za Kanombe barasubiye hanze simbizi ariko nyuma yaho baje kuza n'uwo mugabo we wabashakanye wa kabiri so urumva rero ndamuzi ya ariko ibi bintu nibazajya babivuga nyine bajya bashyiramo n'imiyaga urumva rero amagambo nk'ayo yavugiye ahantu mu rusengero nurukoza so nakasa mutwe nakasongoyihwa ni ibintu bita no muhije nabonye mushuti wawe yaratashye wa mushuti wange inde Boaz ariko numvise ngo bari kwa muganga ibyo ni ibinyoma bya Brazil waza burishya na Boaz n'umugore we Brise bose ariko Boaz yarafunze yewe na namusanze kuri libu ni kumwe na Gasaro Sandrine n'umukameramani we ndetse na Ezekiel uriya wakiranuka TV twamusanze kuri libu inyamirambo ari hafungiye hanyuma ndetse na parike abapolisi nanone tariki 27 inyamirambo hari umunange kureba ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo rwa Nyarugenge mbona Boaz ari ku mapingu amanurwa n'umupolisi kuri parike kubushinjacyaha hari ya ku rukiko rw'ibanze rw'urukiko ari narwo bafatanye n'urukiko rukuru inzu yo hepfo ni ubushinjacyaha so Boaz nabwo namubonye ari ku ipingu agiye kureba yitabye umushinjacyaha so urumva rero ibinyoma bya Brazil zaburisha na Boaz na Belize yewe nibyo bintu nanze nanga umuntu wabeshya ngo kwa ni ryari kandi waranabivuze narabivuze ni ryari ministeri y'ubuzima yahindutse ministeri y'ubutabera nirya ministeri y'ubutabera yiswe ministeri y'ubuzima urumva umuntu niba ari kwa muganga ni muri ministeri y'ubuzima niba umuntu ari muri libu ari muri ministeri y'ubutabera rero abantu bakwiye kujya babwiza abantu ukuri ibintu byo guca ku ruhande ngo urumva ngo urabona ngo ibiki n'ibiki wapi haze ko butabyemera none se nakaga none se banyiri bwite bivugiye ariko banyiri bwite ni ibiki ahubwo nibyo urumva biri yambiye byitusikama n'ubuteka mutwe urumva bira n'ubuteka mutwe none se polisi yari ikimisagara ribu yari ikimisagara hinzu yahiriye inzego z'umutekano zitandukanye zari zihari badaso nabandi ambulance yahaje urumva ambulance yahaje gitifu akagari yarahaje ubu urashaka kuvuga noneho ndahiro Valence Papito mwita umunyabinyoma nk'umunyamakuru wa BTN tumubaze hari ikibazo se aka tumubaze urumva ngenda mugumubaza ati ko twabonye bavuga ngo aba bantu bari kwa muganga ganga mbirase yabatwaye ku vuriro ry'ababikira riri ku kidirishya hariya kibisagara Boaz basa n'abahanagura hutunuza ahantu yari yahiye ahita yerekezwa mu icumbi ryari ibukimisagara cyumba rize papi papi ni utakiri kumubaza rega ryamakuru nayigereyeho yose ijana ku ijana urumva ko papi yemewe papi wa kwetu uraho neza yego telefone ni ya eminyawe ariko ijwi ni rya Pastor Claude urahuze se cyangwa nakubaza gato ndahuze kuko ndi abantu twasuye abantu umunotumwe ntabwo umunotumwe wari umunotumwe ariko niba uhuze sinzi twakureka reka tumwihorere umva niba ahuze yewe ibyo mvuga ndabizi nanabyizeho kimisagara kuri libu nibo batubwiye bati Boaz ejo yagiye kuri parike inyamirambo ati rero kuba niba yaratashye ataratashye niba yaratashye ntimumubona niba ataratashye niba atarataye parike ejo ubwo ari kuri libu ya rwiza mwahise mwerekezayo twahise twerekezayo muramubona turamubona ari ku ipingu dusanga Boaz dusanga Belize na mama wiwe na mama wa Belize na Land Road nyirinzu yahiye bose bari kumwe na Boaz inyamirambo urumva none se ubwo umuntu ahera he
ariko Brazil arangije aravuga ati rwose ati naje kugusura kwa muganga bambwira kutaboneka kurembye cyane ati niyo mpamvu nahise ni ntaha ati nsubirayo we ni ikibazo gikomeye cyane ariko ubwami bw'Imana bwarinjiriwe ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi ababujyamo babugishamo imbaraga ntabwo bagenda borohereje ubwami bw'Imana buratwaranirwa ababujyamo babugishamo imbaraga urumva rero tuzizera nde ninde munyakuri ninde munyakinyoma niba president yaza akavuga ngo pole sana ngo Imana ishimwe vuvuye kwa muganga avuye hehe abaturage babonye inzego z'umutekano zimutwaye abaturage bagiye muri libo gukora statement cyangwa se gutanga ubuhamya bw'ibyabaye uburyo babonye inzishya bakabona Boaz arafunze bagatanga ubuhamya Boaz afunze icyo gihe bazavuga ko inzego z'umutekano kubutabera bwabigenje gute buri agomba kuza akavuga ati ndashima Imana ndashimira n'ubutabera bwo bwakoze iperereza bukabwabonye ko icyo nari mfungiye bitari ngombwa kubera iperereza bakoze ndashimira Libu ndashimira parike ibintu nk'ibyo kuko basuzumye basanga iperereza bankozeho babonye ukuri kwabyo barandikura icyo aricyo kintu yagombaga kuvuga n'abaturage noneho bagahita bamenya bati burya koko ubugenza cyabo bwari buri hano na polisi bamukwegaga agasengeri agapira yari yambaye igisubizo turakibonye koko ariko kubeshya ngavuye kwa muganga bya bindi byo kwigaragaza mbese nk'umukiranutsi nk'umuntu w'umwere bitazavuga ngo yarafunzwe n'ibiki byose ibyo byose rero byose ni ukubeshya ni ikinyoma cyitwa ikinyoma nta kuri kubirimo bwari ubwambuzi wowe ngo urabarwanya wowe ngo urabarwanya ndabarwanya se ngo bampe hari icyo tugabana hari icyo dupfa ntabarwanya dupfa iki ngo ni ukubarwanya oya mbere serious pastor rero ejo bundi tujya kubona tubona ikiganiro cyawe kuri mama Charlene yakoze ikiganiro nawe ukora ikiganiro abantu bakibaza ariko kubera iki Pastor Claude arwanya aba bakozi b'Imana b'abadamu kubera icyo barwanya ati wahere kuri Pastor Mutesi arakunaniye ati urashaka nanone kumanukira kuri mama Charlene se Mutesi mama Charlene ibyo ni ibintu bitandukanye ukumva daje nsobanurire aba bana Imana yatoranyije bitakugeza ukuri ikibazo cyawe noneho rero sasa kibaza ngo iki ni umuntu wari wambuze namusubizaga ngo ni yihangane gatoya turaza kuvugana ati pastor wagiranye ibibazo na Mutesi yego abantu baravuga ati wenda Pastor Claude we ni ibisanzwe ati ubu nanone wadukiriye mama Charlene ikibazo cyawe na mama Charlene kimeze gute giteye gute mukesha Imana Emerita ariwe mama Charlene ni umudamu wifashe ajya kuyoboka Imana TV kwa Sengurebe Joel bakorana ikiganiro ari channel ya Emerita ndetse na Joel yoboka Imana hanyuma Joel aramubaza ati kwabonye ibintu muri iyi minsi witaga umukozi w'Imana witaga umuhanuzi witaga umurokore witaga umukiranutsi agatuka abandi wafasha Potre Mignon kubita hasi aramwandarika wafasha Potre Gitwaza kubita hasi aramwandarika wafasha itoro rya DPR araryandarika n'abandi bashumba batandukanye bose abita ko atari abakirisitu ko atari n'abakozi b'Imana ko ari abakozi ba Satani ahubwo we kari we wenyine Imana ikoresha nk'umukiranutsi yavugaga ndubwo Elise yaranamuvuze Elise hanyuma ati mama Charlene wowe ubibona ute aho ugira ngo asubize iyo mbwe bya Elise azana ati atesubwa ababivuga wafata Claude wafata umugore watandukanye na Claude n'uwo babana w'uyu munsi akabatunga mikorobo yababuramo ibyo bakuramo nk'ibya Elise wabyumvise bivuze ngo arabisi noneho rero atuwafata Karosi n'umugore we agatunga mikoro umugore wa Karosi yabura ibyo avuga kuri Karosi
bitari byiza uwafata Ezekiel wakiranuka akatunga mikoro umugore we yabura ibyo avuga kuri Ezekiel uwafata Juste Pasteur Juste wirunda kuri Enze yabura ibyo avuga kuri Juste umugore wa Juste ntiyavuga byinshi wabyumvise atwita ni nyagasozi sha uburi nyagasozi buri iwabo bashobora kuba barafataga abantu gutyo ariko ntabwo na yaravuze ngo muri nyagasozi urumva nyine yarageze yaravuze ngo nyagasozi nkizo ngo nyagasozi urumva ariko mbere ya byose umuntu abaza kareba ninde uvuze ubwenge bwe buturuka he ubugarukira he ubumenyi bwe nubuhe indangagaciro ziwe ni zihe ese yararezwe yarezwe nande buriye umuntu atarezwe umuntu ashobora kubura uburere bw'ababyeyi akabona uburere bw'ishuri yabura uburere bw'ishuri byibuze akagira n'uburere bw'umuco w'igihugu yaburamo kimwe muri byo akagira uburere bw'ahantu mu rusengero yaba yarasengeye muri ibyo byose rero nasanze nta na kimwe afite ubwo ikintu cyatumye abita nyagasozi ni iki ubuse utaratinye utaruwashye umugabo babyaranye abana batanu yari yakubaha abandi abishingiye kuki urumva iyo umuntu atiyubashye ntashobora kubaha abandi iyo umuntu yiyubaha aharanira agaciro ke kugira ngo kadatakara katangirika akubaha n'abandi rero iyo umuntu atiyubaha ntashobora kubaha abandi iyo umuntu yiyubaha yubaha n'abandi mamashariye ni rero nawe ntazi icyo ari cyo si umukobwa si umufiye meri wabyariye iwabo si umudivoruse si n'umupfakazi ngo bigire inzira nawe ntazi icyo ari cyo ubwo rero ni uwo nguyu yari kera gati icyo gihe ni ukuvuga ngo nawe iyo atazi icyo ari cyo nicyo atazi nawe avuga ibyo atazi ibyo atahagazeho atasobanukiwe akwiye kuvuga erize ni uwo mu rwego rwe ni umwe nawe ni imikorere ye bashatse kimwe bose setu akusubivuze erize sabana n'umugore we erize sabana n'umugore we n'iki erize ibyo umugore wa erize ntabyo mvuze none zo kuvuze ngo bashatse kimwe iki ubutanza bikubwira cyangwa se muri komantari barabikubwira oya ndinge urabizi ngiye sinjya nkunda utuntu two hirya no hino kubera icyo bivuze gutyo ibyo by'ubutaha baca umugani mu kinyarwanda ngo kunigwa n'ijambo wanigwa n'uri bwiye mama Charlene ntabwo yajya kuri kamera ngo nta nama afite yaha abantu ntafite inama yaha abakobwa nta nama yaha umukobwa ugiye gushaka umukobwa ngo amubwire ati ngiye gushaka mubyeyi kubera iki kandi ushobora kumubwira ibyiza by'urugo n'ibibi by'urugo buretse se nyine mubyeyi ngiye gushaka nararambagijwe nashimye umusore nashimye umugabo none ngiye gushaka ngira inama izo nama ntazo afite mama Charlene zo gutanga icyo ni icya mbere icya kabiri mama Charlene ntafite inama zo kuba ntiyatanga inama nk'umubyeyi wabyaye icya mbere ntiyatanga inama nk'umugore washatse ngo amenye ibyiza byo gushaka amenye n'ibibi byo gushaka abe yabwira umukobwa ati uza nibigera gutya uzihangane nibigenda gutya uzakomere nibigenda gutya uzasenga imana nibigenda gutya urugo ni uku nguku rwubakwa iyo nama mama Charlene ntayafite urumva iyo nama ntayagira kabiri ntiyatanga inama y'umubyeyi kuko nawe yazigiriwe na benshi ntiyabatega amatwi urumva rero utarumviye abandi ntashobora gutanga inama ku bandi ngo bazazumve none se pasta reka nkubaza sibyo wenda tuganire izuba ntiririmo wenda reka tuganire kubera iki uyu munsi inzu y'imana cyangwa se abita abakozi b'imana cyangwa se abakorera imana tubona ku mbuga nkoranyambaga biterwa n'iki kuvuga ubuzima bw'imiryango yabo babayemo ubuzima bw'ingo baciyemo social media ni itumanaho ryaje riha amakuru abantu ku gihe rituma abantu baba mu mahanga bamenya iby'iwabo bamenya uduce tw'iwabo bamenya ibihakorerwa bamenya ibihabera ariko nanone ryateye na byinshi ryateye uburara ritera n'ubusambanyi mujya mwumva ko hari abantu basambanira kuri za videwo koro
byaranyuze kuri social media. Social media yazanye ibintu byinshi bitandukanye. Ubwo urumva ndimo ndabwira rubanda nyamwishi. Yego. Si umuntu n'abantu bose ndimo ndabwira. Yego. Twagiye twumva abantu basambana ngo kuri social media, video call basambana kuri video call. Kanya kuvuga ngo ngukanaka ngo yasambaniye kuri video call, uyu n'uyu yasambaniye kuri video call, abantu basambaniye kuri video call kubera iki? Kubera ubuhehesi, kutanyurwa, kutemera n'icyo umuntu ari cyo. Uzasanga abadamu benshi nawe uri mu bantu nyine ngo bakira abadamu kuri platform za kamera. Ako sinakira baza kuvuga ingo zabo. Abo ntabwo bakira, hagize uko uhamagara bikubwira ntabwo ujye umwakira. Reka reka. Uremewe. Okay. Aho ngaho uremewe. Noneho rero umwe yagiyeho akarira. Ikizabikubwira ntazavuga umugabo we neza kuri kamera. Ntazavuga ko afite umugabo. Abandi bazajyaho bakuyemo n'impeta batazambaye. Yego. Abandi bazajyaho wumve azavuga abandi, avuga abandi, avuga ibyiza byo mu rushako, byo mu buriri, abivuge agire gute, ariko azavaho atavuze umugabo we. Yego. Adashimye umugabo we. Nashimiye umudamu umwe nabonye kwa Gerard Mbabazi kwa Rwema Mbabazi. Mu nkuru yanjye, umudamu witwa niba ari Anete ibintu nk'ibyo yanditse ku ntuze yayandikaho ngo ngondo ngondo nkunda ngondo nkunda ngondo nkunda ngondo nkunda ngondo nkunda ngondo nkunda ngondo bivuze iki rero uriya mudamu naramwemeye Anete uriya mudamu naramwemeye rwose ni sawa ari serious ubona ko yavuze ibintu bizima avuga ati nkunda ngondo nkunda ngondo yandikishije ikanzu yafashe ikanzu ahita agenda mu bantu ze mu babandi baba designer bandika ngo nkunda ngondo nkunda ngondo nkunda ngondo ibintu nk'ibyo ariko abandi baza kuri kamera kuri social media baza baje kurira gusa baje kuvuga ibibi byo mu rugo baje kuvuga ibibi by'urugo nta byiza na bimwe baza bavuga kandi bakibana n'abagabo babo n'abagore babo. Aha ako kantu ko kuza umuntu akavuga ngo umugabo wanjye ngo ntiyarazi kurongora sorry kuko wenda mbivuze gutyo ngo ntabwo yarazi ngo ibintu byo mu gitanda ngo umugabo wanjye ngo byari bimeze gutya na gutya ngo umugabo wanjye ibyo akabihisha kandi ni inshuro nyinshi twumva ngo aba badamu ngo bagendaga baragenda bakajya kurara ngo mu byumba by'amasengesho kumbe bagiye kurara ku bandi bagabo. Nyine urumva za diru zabaye nyinshi za tekinike zabaye nyinshi niyo mpamvu ubusanga bari muri ibintu nk'ibyo mu bintu bidasobanutse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ibyo byose rero ni ibituma ingo zitubakika neza ku murongo urabyumva. So rero ndumva ibyo byose bene abo ngabo turababona uzababona buriye indege bagiye gusura muri Kenya bagiye muri Kenya bagiye mu mahanga ya kure bagiye mu bihugu by'abazungu bategewe indege n'abagabo batari abagabo babo bene abo ngabo akaba bagiye mu ivugabutumwa ntari hari ndakakubura wabyumvise ko byaba biteye ubwoba n'inkeke urumva nkama masharire nese reka twumve wumve Claude benga kandi twari inshuti bagasenga Imana nako tugasenga indi kandi tugahuriza ku muco wenda yuko turi Abanyafurika ariko icyo nshatse kukubwira wenda warumbajije ku cyerekeye kujya muri ADPR buriya abantu bose niba babona umuntu ari wagwa hasi aba yifuza gusenga iyo zimushize muri avatu wama nkamenya Imana nanjye rero naravaniye kuko nabonaga agakobwa kanjye nkunda cyane kandi n'ingendo zanjye za buri munsi ngenda aho najyaga mu kazi kanjye naravani wenda wamugira umurokore nazamuramura ariko rero namubwiye naramwica azana imisatsi yikureho amapantaro yatange wigire muri ADPR mu Nyakabanda ni hariya arantankundira ajyayo ntiyakugoye ntabwo yankuye ni ukuri gusa mva mu mezi abiri nabonye yabikajije ntabwo ndikanga wigishije intore guhamiriza irakurusha none mbonye yikanze nibwo natangiye kwikanda fase ko ndi umurasimbo ubwo ni uko nyine yabijyamo nicyo warumbashije kandi
nuko yaje guhinduka ava mu Islam ajya muri ADPR yego kiri ngo byarana mu Emmy aha ngaha Claude ntakabanyura arimo aravuga uburyo yamenyanye na mama Charlene avuga ko mama Charlene yari umusilamu kazi ara papa Charlene hari akazi yakoraga yego tudashatse kuvuga impamvu zimwe cyangwa izindi ibyo nibyo abantu ni impamvu ziwe bwite karakazi gatuma abasha no kujya hanze y'igihugu mu butumwa hanyuma aramufata buke buke avuga ko yamwohereje muri ADPR yamwohereza muri ADPR nyakabanda aramubwira ati kuraho imisatsi we ugira umusatsi na trere w'ADPR ugiye dusengera hariya ngwara namukundira mama Charlene ajya gusengera muri ADPR ya nyakabanda wabyumvise hanyuma ikindi nakubwira numvisemo nuko bashakanye mu mwaka w'2023 mama Charlene na papa Charlene akabanyura Claude na Mukeshimana Emerita mama Charlene arimo wabyumvise hanyuma ibyo rero mama Charlene arimo aha arimo hanyuma twongere twumve ari ukore ishoko yeswe ngo yishime kugira ngo yishime yego ko ari kugira ngo yishime ubu ari kugira ngo tukore muhango wa kinyarwanda kandi yishime kuko yarabikundaga cyane kandi yabwiraga abantu ko yakuwe nkuko abivuga ndavandeka mbikore icyo gihe yarabimukoye yarabivuga ko atakora avuga atireka anabigusabye nawe urabyemeshye je mwarabanaga kandi mama Charlene yari yaravuze ko atigeza ko nawe byibaze nawe kugira ngo uhitemo kujya gukwa umuntu mutabana ahanini ngire ngo ari mwana natandukanye twatandukanye turaza gusobanukirwa byinshi cyane ngire ngo biracyateye amatsiko ariko muragenda musobanukirwa uko ikiganiro kigenda kizamuka nuko rero wowe mu ruhande rwawe ubwo murabanye muri mwaka wa 2007 aho ngaho ubuzima mu rugo bwari bwifashe gute se ubonaga hari kiri kugenda gihinduka mu mibereho yanyu n'ubukene bwari buhari icyo gihe se ubonaga hari cyerekezo ubuzima bwanyu ufite mu rugo n'abana bari barimo baragenda bavuka muri iki kondi tema rimaze kubyara ubundi bwa kabiri oya bo urakoze cyane kubaza icyo kibazo ntago nta buzima nta kigezo dufite ntacyo twari dufite n'ubwo ubukene bwariyongereye none tujya kuri tape yo kwirukanwa mu nzu kuko batwikanye mu nzu inshuro nyinshi cyane yewe hari naho twageze ntago nibuka hari naho twageze rero arimo aravuga asobanuye uburyo akantu ku kandi barako yaramukoye yego ariko mu kiganiro mama Charlene yakoze we yavuze yuko atigeze akoga yego arangije famiye iwawa mama Charlene badahamagara ntakabanyura Claude ati ngwino tuguru papuro rwemeza ko anadukwereye rwose mukwe wacu nta kibazo wabyumvise mama Charlene amaze gukora kira kiganiro ndakubwiza ukuri kirahari sabivuga amaze gukora kaso kagira amahane simvuga ko naye amahane narayagize kandi nasabye Imana imbabazi na nyirubwite namusabye imbabazi yewe nitore kandi nasabye imbabazi ibyo byo ntarwonye byibuka ngiye kubijyamo nzabitanga mu buhamya butaka kuko nubundi njya mbutanga mu nsengero ubusima bwanjye nuko nabayeho mu buryo nage ntoroheye uwo twashakanye ariko bombe ntibari bohera kubaka ariko se nibyo koko mukuri wigize usanga mama Charlene ku rusengero ukamusoruka mukubitiranze rusengero ibyo bintu byabayeho bo rero icyo kintu uza gushyira nomero yanjye abantu bashaka kukimenya bazampamagare ntibasobanure hano kuri kamera ntabwo kintu ndi bubivugaho gusa nkubwiye ko nagiraga amahane nagize amahane ntabwo nari umwere umugore atambaye yo umuri umugabo ukenye yari yenze umugore ukenye atashaka kumva ubukene mufite nawe ajya mu bindi usaba Imana imbabazi nibaza ko nta ntungane kuri no sibaho usibye gushaka Imana bundi bushya aho rero nibwo namubwiye nti tuzigurisha aravuga ati ndakurahiye sinzi ahantu yagiye asaga nazigurishije ndabyibuka bambaye 27 hari umugabo n'inshuti yanjye twari duturanye baba muri Amerika ndamubwiye nti nazigurishije kuko yarankundaga cyane izajya bigenda biziraho mukomeza mukurikira Impanuro TV mwese kandi nawe reba ariko nanjye mfite cyanjye ariko cyanjye cyo bose bacyanditseho nabo n'abana banjye bose bari wahisemo icyo kukibandikaho yabo abana banjye buriya nanjye ndiho wenda usibye mama wabo ariko abana banjye bariho abana bariho yego kuko n'abana banjye ubuzima bwaje guhinduka uraza kutubwira ukuntu ubuzima bwaje ninjira mu gipangu iwe
mugipangwe ntagenda bakanangaburira wenda ikiriho niko nakwicara ngo nisanzure ko nicara mfite nyamya amajanja wenda buriya umuntu mutasezeranye yasho no kuvuga wenda twasezeranye nabo twasezeranye yasho ko wenda yifitiye wenda nkashiriwe yaza nayo bani nyamya amajanja vega muti sanisa mbaje ko umuntu bukubwe nakwiruka wenda bihindura isura nanjye arukwiteguye ariko ntago byaba ntago boss ndibaza ntabyo ko buriya umuntu agukinguriye buriya rega wenda nabantu batandukanye bashaka gusubira da bazakoresha uburyo umwe gusa umuntu uzahitukora umuntu uzahitukora yego wabyumvise emi wabyumvise uyu ni Claude ntakabanyura asobanura gahunda uko zari zimeze hagati yiwe na mama Charlene ariko kandi mama Charlene urumva ko umugabo yaciye bugufi ariko umugore ntiyaca bugufi umugore yabaye ibamba yanga guca bugufi rero ibyo byose byaturutse ibyo byose ibi byose tubona bizenguruka bisirikira byatewe na social media ibyo byose guterwa na social media madame wawe rero abiza mate ibyo byose rero madame wanje nagiye kubona mbona ikiganiro kuyoboka mana tv mbona aho Sengurebe Joel yagikoranye na mama Charlene amubaza kubyayirize ariko aho kugira ngo asubize ibyayirize ahubwo yinjira mu buzima bwacu n'ingo zacu n'abadamu bacu aho yagize atya ati uniki wabitubwira ndabivuga mu buryo butatu imana nifasha nkabyibuka Showay amakosa abantu bakora ubitse umutwe ndavuga inte nange ndaje ndebe ribu njya numva ngo yirirwe ifata abantu icyo gena na kontanze comment ivuga ati ntabwo umukozi w'Imana yarakwiye gushingira ivuga butumwa rye ko gusebya abandi bantu yego koko niba ibyo avuga niba ari n'Imana yarimo gushyira ibyaha hanze by'abantu atari ko umukozi w'Imana isumba byose ati none burya ati ibyo wavugaga byari byo ane he ntimujye mugira mu minsi yashize rero ababona audio zigiye hanze zivuga Elise oya fasabye by'ubusambanye n'ibiki bintu nk'ibyo abantu nyine barihumirwa baravuga ati se burya nwa wa muntu nawe wibasiye abapozi b'Imana yahereye kuri Bishop Rugagi abyibuka akurikiza Apotre Mignone akurikizaho ADPR adagaza akurikizaho n'abandi bantu bose kabisa umukozi w'Imana wese ufatika agakubita hasi kugira ngo asigare kuri tere ari nka wenyine abantu bose bamuyoboke ngo bagende abasegere bakire indwara bagire gute uziko yageze rigiye gibasira n'umuvugizi wa RIB ngo babuvuzeho ngo ibiki n'ibiki ngo muri cano zibikora nabi cyangwa z'abantu babesha abanyarwanda icyo cyavuga yuko ubwo rusaya azamujyana mu nkiko n'ibindi icyo noneho mbonye yo audio ndikanga none uyu ni wa muntu abantu wari warita abantu bafataga nk'umuntu mutagatifu mama Charlene impamvu bikubajije uhuza gute uko kwitagatifuza kwe nabiriya byavuzwe by'amaudio yagiye hanze ameze kuriya yagaragaza faiblesses ziwe cyangwa ko nawe burya ari umuntu nk'abandi ubihuza gute nabiriya jambo rivuga ngo imbuto umuntu abiba neza sarura kada kibo ugerera mu abandi niko na ugererwamo niki wabitubwira ndabivuga mu buryo butatu imana nifasha nkabyibuka showe amakosa abantu bakora ubitse umutwe ndavuga inte nange ndaje ndebe ribu njya numva ngo yirirwe ifata abantu nidafatuye oya ntibazongere no kuva ngo baragenza ibyaha ibyaha byabizaniye ibimenyetso barabyifitiye niba dafatuye umuntu ndahitamenya yuko ndahitamenya ko harimo akabazo kuko umuntu araje yivugiye ko yishe yanyweye amaraso avuga ko ariko kazakora n'abandi bantu ahubwo abo bantu yavuze nabo bazabashaka azabavuga numvaga kubeshya ariko yavuze ngo kuko hari kugira ngo amenyekane na wamenye cyabimuteye na wamenye cyabimuteye hano haba utuntu n'utundi jawe haba ibintu ngewe ntarabona ibintu nabonye hano ubwo nari nzi ko bibaho Libre ikwiye kubishimirwa cyane igikombe rwose ku gufungura mu by'ukuri uyu muntu atagiye kuregera barabanga ngo umugabo mwaseka imbohe abantu batwumve neza ntabwo turi kwishima hejuru yuriye ariko mana ari ibintu umuntu ako rero tujye tureka no kwigira abantu beza ngo turenze n'igipimo ubundi tutanishimye twababara
ubu senje kuvuga ngo mbabajwe nuko bamufunze ura mugome washinyaguriye asiye muri rwa rwego butugiye kwa Juste umugore we tukamuhakamera batakibana we ntiyavuga tugiye kwa Pastor Cro tugaho umugore bari kumwe n'uwo batandukanye bo ntibavuga ngo ngo tugiye kumva ibyo umugore we babanaga nawe n'utandukanye nawe yavuga nta bintu birenze izo kamera zanyu koko pese mwagiye mujya gutabariza abashonje bagakurikiranwa n'abadiaspora bakabagaburira ariko kugeza ubwo umuntu aburi inkuru y'uwaguye akababara zino nyatsi rero babuze inkuru barababara barababara hagira rero inkuru idahagaragara yoko yowe none se buri mama sharire hari ikintu wewe n'umuntu ushobora kwibaza uriya ari waganiriye n'umuntu biriya bintu wenda by'ubusambanyi katwe gutinya kubivuga mu mazina yabyo kuko biri hanze ari n'umuntu wafashe iriya audio y'ikiganiro akayishyira hanze buriya uwakoze amakosa aruta ayundi ninde uvuze amakosa aruta ubuzima tubamo none niyo narekera ha wabyumvise intandaro ariko nyirizina yaratangiye kuvuga nyirizina sasa urumva yaratangiye kuvuga urumva twise ngo turi inyatsi urumva ngo ziriya nyatsi akore ntabwo urimo baza wumve baca umugani mu kinyarwanda ngo ukubise imbwa abashaka shebuja none se wasohoye hanze audio ninde si jyewe yuriya mugore nayirize si jyewe umva ibyo yavuze iyo umuntu amaze umwaka wiyongereye ku yindi imana iba yaratanze igabanyishije gatatu hari abantu batarwara giripe ntibarwa batarwara indwara zica batarutaka n'ibicurane imana byaje amen mumeze neza rero nibagiwe n'agakweto keza n'agakweto keza n'agasaha keza ugiye ku giti cy'indimu ugasanga amababi n'ay'indimu ugasanga ibindi numvaga ariko yaravuze ngo kuko hari ukugira ngo amenyekane ntawamenye icyabimuteye hano haba utuntu n'utundi jawe haba ibintu ngewe ntarabona ibintu nabonye hano ubwo nari nzi ko bibaho ribura ikwiye kubishimirwa cyane igikombe rwose ku gufungura mu by'ukuri uyu muntu atagiye kuregera baravuga ngo umugabo mwaseka imbohe abantu batwumve neza ntabwo turi kwishima hejuru y'uriya ariko mana ari ibintu umuntu ako rero tujye tureka no kwigira abantu beza ngo turenze n'igipimo ubundi tutanishimye twababara ubu senje kuvuga ngo mbabajwe nuko bamufunze ura mugome washinyaguriye asiye muri rwa rwego ahubwo bazamujyanane n'abamufashije itaba numwe ntakagende wenyine iyo umuntu witwa ngo ni umunyamakuru aza hano umuntu akamuzanira inkuru y'ubutindi n'ubugome imeze kuriya akabinyuza ku gitangazamakuru cye ahubwo ntakagende wenyine bakwiye gushorerana bose bakabajyanana ariko abanyamakuru burya rero hari aho abantu ntabwo mbavugira kuko nanjye ni umunyamakuru ariko ese iyo nkuru uba wemeye ko inyura ku gitangaza amagambo umuntu yavuze w'umugabo mukuru ubihagaze uvuga ati nge none ari kuvuga ibintu birimo iyo n'undi wundi ariko ntibishaka no kubivugira kuri cyano yawe ariko nyine ndi kuvuga nge umuntu araje ati Imana yambwiye utya cyangwa byagenze gutya ikuzimu burabura sinerekwa ngo ndabyerekwa niba ari ukuri si abanyamakuru rimwe na rimwe abantu bajye babyumva neza sibyo bashinzwe se gutangaza inkuru zose ntabwo bazishinzwe zose ariko hakwiye kurenga gukurikiranwa cyane umuntu w'umugabo uhagaze ku maguru y'abiri akaza kuvuga ibintu bi kuko ni itangazamakuru ushobora kumwima umwanya wo kubivuga n'ubundi agakora audio akayisharinga mu magroupe ya WhatsApp cyangwa akajya akabipostinga kuri Twitter n'ahandi kuri social media mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntangiye kubabwira sinzi nimba warize itangazamakuru wararyize hanyuma itangazamakuru nta romarike nta mategeko aribamo inkuru ikwiye gusohorwa emi rero uyu mugore ngira ngo uramwumvise atuwajya kwa Pastor Claude
numugore agatuga mikoro umugore we nuwo batandukanye ati uzi ibyo yavuga wagumvise so mu yandi magambo arashaka kugira ngo twigishirize abagore kuba ibirara nkawe gutese banza uvese wabyumvise rose kwa tavuze uwamwene wabo kwa tavuze umugore wa mwene wabo ntavuga umugore w'umuturanye baturanye na kwa Claude yagiye yo gute arashaka kugishiza umugore kuba imvuzivuzi nkawe uravuze ngo barashaka kurarura umugore wawe nuko bimeze nyine kaga timu kabo kamubaze yarampamagaye Mashomba Amahoro amahoro Teo Neze bite Salama Fatongo hayo urayibonye Oya nayo mbonye mama Njya kuri WhatsApp Andi mu kiganiro ariko Na kibazo ubwo urambira novamo Ndi mu kiganiro nawe minyawe Eh ure umeze neza Na kibazo Kumaze iminsi utaboneka uramahoro Ndi bize muri iminsi mfite ibyo ndimo Ubeye bize mu biki nibishaka toje ariko utarimo urarekura amavuta muri iyi minsi kuri social media nta mwanya mfite mfite ibyo mpugiyemo mbaze nsoze ikiganiro ndebe iyo foto cyangwa nyirebe nona nushaka uyirebe nyirebe mpite ngira icyo nyivugaho oya nta birenze si ngombwa turavugana nyuma okay ndakubwiza uko mu mateka ari bwo bwa mbere nibishaka mpamagaye nyirebe gira iyo foto turebe akubwiza ukuri n'undi cyasane ahandi nyerekera dusukura nyonyo se mugadi wa press rero reka ndebe kuri iyi yari yampamagayeho rero ibintu bitumye nibishaka mpamagara mu buzima bwanjye bwose byasezeranye byagenze bite idivu kugeza ubwose ifata mbaye rero ntiyagakwaye na sarongo Ije gakwaya jaga kwa sarongo. Eh. Turebe. Do. Simbona ndi hose. Eh, uzige kiganira ari wowe. Ndakubwiza ukuri. Yakoze iki so gakwaye? Ntabwo mbizi. Kambi waze nibishaka. Si breaking news se ayo na bakora re cya mbere eminyawe yakuyoboye ikiganiro ndamubonye Teo, umugabo ndamubonye ndabona yarari kumwe na Eminyawe. Uramubonye? Eminyawe kandi dore ngo uyu ni uyoboye ikiganiro hano. Sawa, nurangiza uraza kumbwira nkubwije. Hey. Yakoze iki? Mutipe ndaza kukuvugisha inyuma ya kamera. Okay. Sawa ntacyo. Ibanga ry'umuntu mu nkuru nayo ni. Mu buzima bwa reka babwize ukuri. Mu buzima bwanje bwose bubaho. Nibwo mvuganye na nibishaka Theogene. Ndi imbere y'Imana ishobora byose. Nibwo bwa mbere mbonye nibishaka nyihamagarira ku giti kiwe. Nacyo umwihore saa 9. Urumva? Rero urumva gahunda tekinike nuko zubakitse. Nibwo kuvugishije kuva mwaza muri iyi mihanda. Ni oya ntubizi se.
nibaze urumva ngamvugishije neza neza eh ubwo rero adire nuko zubakitse nyatsara ariko ntarebe emi ntabwo urasoza twigendere twigendere kabisa ariko ngushimire ariko gahunda tekanike tekanike tutatubikora tekanike ahubwiza ukuri emi rero wanyemereye sadaka ese kuki ukunda amato oya yarambwiye uti wowe uremewe oya wanari nyemereye ugeze hano wanyemereye tugitagira ikiganiro nta kintu bitwaye witeka kandi urabona barangonze dore imodoka uko yari ibaye ibyifuzo bya bamwe usibye ko Imana itabikigikiye niba kakugonge kuba uri guhumeka umwuka w'abazima Imana ishimwe ubu rero support yawe nayo ibikenewe reka turebe icyo bagonze sinkiki nkiriya iparitse nta muntu wajya gukinisha yigonga cyangwa atera imodoka ngo ayangize kuriya cyangwa ihondagure kuriya ubwo rero ni support yo kujya mu igaraje Inyanza ngo hari umusaza w'imyaka 60 yarongoye umwana w'imyaka 5 mu kibuno w'umuhungu ndakubwiza ukuri ngayo nguko ngayo nguko pasi reka ngushimire reka ndebe iyi modoka yawe ikibazo ifite turebe ibyarebyo urakoze cyane habwo umugisha